Yesu nashimwe. Amazina nitwa Rwamagira Xavier. Nishimiye kubana namwe mu mwanya w'ijambo ry'Imana. N'ubundi reka twongere dusenga Imana kugira ngo dufatikanye umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, ubutumwa bwa Yesu Kristo burusheho kuba kudufasha, kandi turusheho kwiga byinshi, tumenye byinshi, turusheho kugira ishurirwa muri Kristo Yesu. Mana yacu nziza, Mana ifite imbaraga, Mana ifite ubutware, Mana ifite ubushobozi. Turagushimira kugira neza kwe gukomeye, turagushimira uburinzi bukomeye bw'abanye natwe, turagushimira imbabazi zawe nyinshi ziri kuri twebwe. Izina ryawe nirishimwe. Tugushimira umwanya nanone uduhaye wo kongera kumva ijambo ryawe, wo kongera kwisanga mu mwanya mwiza, wo kongera kumva ijwi ryawe Data wa twese mwiza, wongera guhugura imitima yacu. Ijambo rya reka ryongere ritwubake, ijambo rikutubera impamba, ritubera urwego bizatugeza wawe mu ijuru. Mana, reka ijambo ryawe ribohora imitima yacu, rihindura ubuzima bwacu. Twongere mwami Mana twungukirwe muri byose, kandi urusheho kuduhishurira kugira ngo tubashe kumenya no gusobanukirwa. Urakoze mwami wanjye, urakoze kuri kumwe natwe mu ijambo, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko ryanditswe na Luka, ibice bibiri. Luka ibice bibiri ku murongo w'umunani. Muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Amen. Reka dusome urwandiko rwa Yuda, igice cya mbere umurongo wa gatatu. Urwandiko rwa Yuda, igice cya mbere umurongo wa gatatu. Bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, niyumvisemo ko mpaswe no kubahugurira kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe bakageza iteka ryose. Amen. Imana ishimwe cyane. Dushimye Imana muri uyu mwanya ko Imana iduhaye aka kanya kugira ngo twongere dusangire ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni intsinzi, kandi ijambo ry'Imana riradutsindishiriza. Niyo maboko yacu dufite twifashisha hano mu isi, nizo mbaraga zacu tugenderaho. Udafite iri jambo aba ameze nk'umuntu unyeganyega, aba ameze nk'inzu yubatswe ariko idafite fondasiyo, kuko iri jambo niryo ridukomeza mu buzima bwa buri munsi, niryo rituyobora, niryo ridufasha. Ngushishikarije kumva ijambo ry'Imana muri uyu mwanya, untege amatwi kandi wumve neza ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Ijambo umwami Yesu ampaye kugira ngo tuganire ni ijambo ryitwa kurwanira iby'abera twahawe rimwe gusa. Hari ibyo twahawe rimwe gusa, dufite umugisha ukomeye kuko twahamagawe n'Imana. Bibiliya ivuga ngo Kristo yaje mube abe ntibamwemera, ariko abamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Iyo ni inzira ndende Imana yanyuzemo itegura umwana wayo kugira ngo uyu munsi tuba tumufite nk'umukiza w'ubuzima bwacu, tuba tumufite nk'umwami wacu, kandi tumugira buri munsi. Agendera muri twebwe, akorera muri twebwe, abana natwe uko bwije n'uko bukeye. Tumaze kumwemera nk'umwami n'umukiza, hari ibyo yaduhaye tugomba kurwanira. Yuda arandika aravuga ngo, bene data, niyumvishe mbaswe no kubahugurira kurwanira iby'agakiza twahawe, kandi ibizatugeza ku bugingo bw'iteka. Mbese icyo wahawe uri kukirwanira ute? Nakubaza ngo mbese muri iyi minsi uhagaze ute? Uri kurwanira ute itaranto Imana yaguhaye? Twahawe impano kugira ngo tuzikoreshe, ariko nanone tuzikoresha mu buryo bwiza, tuyobowe n'umwuka wera. Imana irashaka ko turwanira ibyo twahawe. Bibiliya iravuga ngo komeza icyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe.
icyo Satani ahagurukira ni ukugira ngo akunyage icyo wahawe mu gihe wari uri gusenga, mu gihe wizeye, mu gihe wahagurutse ufashe umwanzuro mwiza. Hari ikintu Imana yaguhaye, hari impano yashyize muri wowe, hari ibyo wabikijwe n'Umwuka Wera. Arakubwira ngo reka mbiguhe bigufashe kugira ngo uzabigezanye mu bwami bw'Imana. Kandi natwe iteka tubitwara nk'abazabibazwa. Ni nayo mpamvu dukwiriye kurushaho gushishikarira ibyo abera twahawe rimwe bizatugeza mu bugingo bw'iteka. Narindi kuvuga ngo wowe wahawe umurimo n'Imana, urwanire. Bibiliya iravuga ngo hariho abagabo ngo bari ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo, barimo basenga. Abo ni Imana yagendereye, abantu bashishikarira kuba ku gikumba, kumenya amakuru y'ijuru. Abo nibo Imana igenderera ngo ibamenyeshe Umwami Yesu ko yavutse. Hari amakuru meza wamenyeshejwe n'Imana, ariko si uyarinda ute? Ese iby'Imana yaguhaye ubirinda ute? Impano z'Umwuka Imana yaguhaye uzirinda ute? Ubushumba Imana yaguhaye uburinda ute? Ese ko wahawe kuririmba ubirinda ute? Imana ishimwe, ibyo twahawe tubirinde. Kandi iyo umuntu arinda aharanira kugera ku ntsinzi. Imana ishimwe cyane. Aleluya. Hari ubuhingiro twahawe n'Imana, hari aho twateretswe n'Imana, hari aho abana b'Imana duhungira, hari aho Imana yateguye tugomba guhungira. Mbese aho hantu iyo ubonye Satani aje kurwanya, wowe uri guhungira hehe? Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Haranira kurwanira ibyo wahawe rimwe kandi bizakugeza ku bugingo bw'iteka. Amahirwe abaho rimwe mu buzima kandi ntagaruka. Iyo utakaje amahirwe, hari abantu benshi bahabwa cyangwa bahamagarwa, bamara guhamagarwa impano bahawe cyangwa umurimo bahawe bagatangira kuwuhindura business. Wa murimo ukononeka ahubwo ugasigara tubona ari business. Hari impano abantu bahawe bari kuzikoresha nabi, nyamara uwazibahaye azazibabaza. Imana itugire neza cyane. Mureke duharanire kurinda ibizabera twahawe rimwe, kuko ntago bizagaruka. N'amahirwe twagira, aya mahirwe nagucika, aya mahirwe nuyatakaza witegure ko nta yandi mahirwe uzongera kubona. Nehemiya niwe ugeze ujya kubaka Yerusalemu ngo asanga ngo harasenyutse, habaye amatongo, agira agahinda gakomeye, arizwa n'umurimo w'Imana. Nibwo yasabaga umwami uruhushya ngo aragenda ajya gutangira kubaka inkike z'i Yerusalemu. Ariko agezeyo yahuye n'ikibazo, ahura n'abagabo babiri bari bamuhagaritse umutima. Yahuye na Tobiya, ahura na Sanibareti. Abo bagabo bamuhagaritse umutima, ariko arakomeza arasenga, arakomeza yegera Imana. Abo bagabo ntago bigeze bishimira yuko yubaka inkike z'i Yerusalemu, ariko hari icyo yakoze. Yaravuze ngo icyambere ni ukurwanira ibyagezweho. Kurwanira ibyagezweho. Icyambere hari ikibanza yagombaga kubakamo, hari ibikoresho yagombaga kubaka. Ariko se ko aba bagabo bahagaze baca intege abashaka kubaka, turakora iki? Ikintu yakoze nta kindi, yahagaze arwanira ibyagezweho. Iyo usomye mu gice cya 4 hakwereka uburyo yahamagaje inama yose, ahamagara abubatsi bose, abagisha inama, arababwira ngo ubu nta kindi kigezweho nuko mufata inkota. Bafata intwaro zabo, ngo ukuboko kumwe kwabaga gufasha inkota, ukundi gufasha umwiko, ngo bubaka ariko banarinze kandi biteguye kurwanira. Iteka iyo uhaye Satani urwaho, nturwanira ibyo wahawe, iteka uratsindwa. Imana itwambika imbaraga tubasha kurwanira ibyo abera twahawe rimwe bizatugeza ku bugingo bw'iteka. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Reka turwanire umurimo twahawe, umurimo w'ubushumba. Satani ari kukurwanyirizamo, ukavuga ngo ngewe ndarambitse, mbivuyemo, nigire mu byanjye. Umurimo wo guhanura wahawe, Satani ari kukurwanya, ukavuga ngo ngewe ndarambitse. Abantu benshi bahawe umurimo wo gusenga, intambara ziriko ziraza ari nyinshi. Satani ari kohereza Sanibarate, kohereza Tobiya, bakagira ubwoba, bakavuga ngo turabirambitse, tubivuyemo. Hoya, nimubivemo, Imana izawubabaza. Ahubwo ni muburwanire, mukumire. Nta kindi kidufasha sibye gusenga, nta kindi kidufasha sibye Mwuka Wera. Mwuka Wera mutumire aza abane nawe, urwanire ibyo wahawe kandi ubirwanire nk'uzabibaza, kuko Umwami Yesu naza azabaza buri muntu wese icyo yamusigiye, icyo yahawe. Rwanira icyo wahawe kandi
kitazagaruka iteka mu buzima. Aya ni amahirwe twagiriye, buri wese nafata intwaro ye, dutangire turwane kandi tuzanesha. Bibiliya avuga ngo nuko mube maso musigasire ibisigaye bigiye gupfa. Hari ibintu byapfuye, hari aho twarangaye ntitwaba amaso, ariko uyu munsi wa none ndakwifuriza kurwanira icyo wahawe. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe. Gera ku nsinzi, haranira kugera ku nsinzi y'icyo wahawe. Pawulo avuga ngo ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye, niyo mpamvu ndasiganwa nawe siganirwa kurwanira icyo Kristo yaguhaye. Nutume Satani akwambura ngo ucike intege mu murimo w'Imana, ahubwo kora nk'uzapfa ejo. Kora nkaho ari wo munsi wa nyuma uri gukora. Hanura nkaho ari wo munsi wa nyuma uhanuye. Bwiriza nkaho ari wo munsi wa nyuma ubwirije. Ririmba nkaho ari wo munsi wa nyuma uririmbye. Imana ishimwe. Kora umurimo w'Imana nkaho ariyo mahirwe uhawe. Aha turi hari abahavuye tuje dusimbura abantu, natwe tuzahava haza abantu. Igifite agaciro ni amateka meza tuzagira ahangaha turi. Hari abandi twasanze bahavuye, nawe uhari igihe gitoya, ahubwo koresha umwete. Reka nkubwire, umugisha ufite uyu munsi wa none nuko Yesu Kristo ari kumwe nawe kandi ari mu ruhande rwawe. Ongera umusabe imbaraga, niba imbaraga zari zigushizemo ndakwihanganisha nkubwira ngo ongera wegere umwami, uharanire kurinda ibyo wahawe rimwe gusa, kandi bizatugeza ku bugingo bw'iteka. Ibyo nibyo bizadufasha kugera ku bugingo bw'iteka. Imana iduhane umugisha, kandi murakoze kumva ijambo ry'Imana. Umwami Yesu akomeza abubake, umwami Yesu abashoboze kurinda ibyo mwahawe. Icyo nkwifuriza cya mbere, intwaro ya mbere, koresha intwaro bita gusenga, kandi ukoreshe agakiza, ukoreshe icyo bita umukandara. Pawulo niko yatubwiye, atubwira intwaro ziri mu Befeso ibice 3:10, intwaro z'umwuka dukwiye kurwanisha zose kuko twazihawe. Tuzirwanishe, turwanishwe ubutumwa bwiza, turwanishe ukuri, kandi twambaye gukiranuka bizadufasha kwinjira mu bwami bwo mu ijuru. Imana iduhane umugisha. Amen.